Yo, these my people today. Ni a shop boy just got me move. Ni a pablo papito patrol mako don't take the cascopiste. Ya bag and sharp bit back and pay. Neda shina define the queen shop boy just got me move. Guys, who me zamta me so fresh mezeneza. Even ni it's a dance kurola, it's a dunk kwa can my car. So it's a long time akwani krags byaro simbaza na news update akwani mbabwira se bimezevte byifashebte kuri byaro nk'umushene mukuru ya sky again. So right now rero tudatinze nguzani new update update avuga ku muraperi papa cyangwe se umuraperi musanzwe muzi mu njyana ya afro pop hano mu Rwanda nka King Lewis ariko akaba yaramenyekanye nka papa cyangwe. So uyu mujene ari muri saga we n'umusobanuzi cyangwa se navuga ngo n'abajene cyangwa se n'umujene umaje kugira izina muri industry yo gasobanuye hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. So ubona undi n'umuhanga n'umusobanuzi nka Mark Dan aho benshi bamusanzwe bamuzi nka Kimomo. So right now nkuzanye updates zivuga kuri izi saga noneho zirimo ziratitiza umuhanda cyangwa se zirimo ziratitiza imihanda ya Kigali. So abangaba rero ni abantu bagarutse muri saga iri grafo aho papa cyangwa se uyu mujene nawe wahoze muri Rock Entertainment iyo nta yindi ni label imanagingwa na Rock Kimomo bakaza kuba bashwana ibyo bintu n'ibintu tugisanzwe tuzi cyangwa se ni ibintu nagiye kugarukaho ubu ngubu yani bagatandukana. So uyu muhanzi King Lewis yagarutse agaruka avuga ati jewe kabisa noneho ibi bintu noneho sinzi ibyo ari byo iyi ni satani yanyinjiriye na wamunga ni wa Major Fabra akagaruka cyangwa se avuga ati ese ni gute